uwahoze arinda Perezida Paul Kagame yapfuye. Tegereza kwitanga imyaka igera kuri 20 y'ubuzima bwawe ukabikora urinda umwe mu bakuru b'igihugu cyangwa se b'ibihugu bikomeye cyangwa se bakomeye cyane ba Afrika. Umureberera buri ntambwe ye, ureba ibintu akora, ukamara iyo myaka uri muri bake baboneka impande y'abakomeye mu gihugu, kugeza igihe mw'ijoro rimwe wisanga wambaye amapingu. Ibyo bagushinja ntabwo mu byo ushinjwa birimo gushaka guhirika ubutegetsi by'imbaraga, wenda ndavuga imbunda, nta nubwo washinze agatsiko, ahubwo hari ubutumwa bwite bw'ibanga waherekanije kuri telefone. Hari telefone yibwe ndetse urashinjwa kudaterera isari idarapo ry'igihugu. Iyo niyo nkuru ya Colonel Tom Byabagamba tugiye kuvugaho, umugabo udasanzwe wabayeho arinda perezida akisanga afunzwe igifungo cy'imyaka 18 muri gereza irinzwe ku rwego rwo hejuru. Ntiyarazi ko azapfiramo. Turi ku itariki 25 ukwezi kwa munani 2026 nibwo yapfuye, nibwo yasezeye ku isi. Ni gute umushefu ukomeye mu byo umutekano yisanze ahantu nk'aha? Reka tubinyuremo. Tom Byabagamba ni umwe mu bakoloneli, iryo ni ipeti rya gisirikare bahoze ari ab'igisirikare cy'u Rwanda RDF, Rwanda Defense Force. Akaba umwe mu bahoze bashinzwe kurinda perezida uyu munsi wapfiriye muri gereza tariki 25 z'ukwa munani 2026. Icyateye urupfu rwe ubwo nsoma ibi nta cyamutwaye ubuzima kirajya hanze. Urupfu rwe rwatangajwe na bamwe mu muryango we barimo umuvandimwe David Himbara ndetse n'ibinyamakuru bike nka Bwiza, ariko nta na kimwe umuryango we cyangwa se igororo ryaryo ryose riratangaza ikintu na kimwe cyaba cyateye urupfu mu by'ukuri k'uyu mugabo. Ni umusirikare Colonel Tom Byabagamba. Dore uko byose byatangiye. Byabagamba yari umufisiye ukomeye mu Rwanda kuko yabaye harinda perezida w'igihugu ndetse agirwa umukuru w'itsinda ririnda umukuru w'igihugu muri za 2003 aho ngaho. Yatawe muri yombi, ubwo ndavuga gufungwa, mu mwaka 2014 ashinjwa ibyarimo kugira uruhare no gushishikariza kwigomeka, kwanduza isura y'igihugu na leta igitwaye, guhisha ibimenyetso ndetse no gusuzugura idarapo ry'igihugu. Ibyo bikiba yatawe muri yombi akatirwa imyaka 21 muri za 2016, ariko nubwo igihano cye cyaje kugabanwa mu myaka ya za 2019 kigirwa imyaka 15 ndetse bamwambura amapeti ya gisirikare. Imyaka yakurikiyeho hari n'ibindi byaha yakurikiranweho turaza kurebera hasi ubwo yari muri gereza. Ni nuko tutasiga umuvandimwe we David Himbara, umwe mu abajyanama bakomeye cyane mu bya politiki, nawe uba mu buhungiro uyu munsi ku buryo yahindutse iciro ry'imigani, cyane ko bamufunga yafunzwe ari kumwe na mwene wabo, umugabo wamushikiwe niba nibuka neza, uwo yari Brigadier General Frank Rusagara. Ni 2014. Iki gihe ibyakoreshejwe mu kumushinja byari ubutumwa yahanaganaga kuri WhatsApp na SMS. Hari ingingo bavugagaho. Yanengaga cyane politike y'imisoro ya leta ndetse ashinjwa kudakorera sari cyangwa se sariyute imbere y'idarapo ry'igihugu ubwo yari yambaye gisivili ahantu runaka. Muzi ko buriya muri za 2016 bamaze kumukatira imyaka 21 y'igifungo nyuma y'imyaka 3 yonyine, ubwo ni za 2019 aho ngaho yajuriye bakamuha imyaka 15. Ibyo tubyihorere. Byarigiye aba muri gereza mu myaka ya za 2020, igihano cye yongerwaho imyaka 3 kubera ko yafatanywe telefone mu kumba bamufungiragamo, bikekwa ko kari gahari mu mugambi wo gucika cyangwa se gutoroka gereza. Ntaribagirwa, nitwa Samuel Mugisha, nge tubana hano, ni ngewe wumva inkuru nk'izi yabibuka kuziha like kandi ukore subscribe kuri channel yanyu twabakoreye ibahereza ibintu by'ubwenge n'amakuru agezweho, kubera ko tuba twabibahaye mu nkuru koko mu by'ukuri. Mukore subscribe, mukande like, musangize abandi ibi bintu nabo bibagereho. Abarimo imiryango y'abakozi n'abakozi b'umuryango w'abibumbye, inteko nshinga amategeko y'Ubwongereza ndetse na komite y'Abanyamerika, the US House Foreign Affairs Committee, ni ibintu batakiriye neza mu by'ukuri. Icyo gihe hari ibibazo bitigeze bibonerwa ibisubizo. Navuze ufitanye isano nawe Frank Rusagara, nawe waguye muri gereza.
nta gihamya na kimwe kivuga neza icyishe Byabagamba muri politiki. Bisa naho ibintu bihinduka vuba cyane. Byabagamba ntiyari umusirikare gusa byonyine, ahubwo yabaye hafi ya Perezida Paul Kagame ibinyacumi bibiri. Yayoboye abarinzi ba Perezida abajepe. Bikwereke uko byihuse inkuru zishobora guhinduka bitewe n'amahitamo dukora. Umuvandimwe we David Mbara nawe yabaye umwe mu bajyanama ba Perezida Kagame mu by'ukuri mbere yo kujya mu buhungiro. Byabagamba kwanga kugarura umuvandimwe mu gihugu bisa n'ibyabaye ikarita ya mbere mu kwangirika k'umwuga we wa gisirikare. Abashinjacyaha bibanze cyane ku butumwa bugufi bwe bwite icyo gihe nibyo yavugaga ku binyamakuru byabaga byanditse icyo gihe, ibitekerezo bye mbese muri rusange, ukuzamuka kw'imisoro ku makamyo ya Tanzania, ibiganiro yagiraga ubwo yabaga asangira n'abantu, yanze gutera isari imbere y'idarapo ry'igihugu ubwo yari yambaye gisivili ahantu runaka, uko telefone yatumye imyaka ye yongerwaho 3 ubwo yari amaze kugabanyirizwa igihano kikaba imyaka 18 aho kuba 15 koko nkuko yari yabigabanyirijwe. Telefone yafatanwe bigakekwa ko yapangaga gucika muri gereza twabivuze. Ubwo yaburanaga yari kumwe na mugenzi we mu isano ry'umuryango Brigadier General Frank Rusagara, bombi bari bakomeye icyo gihe ndetse bahanwa ibihano birebire bari kumwe icyo gihe. Rusagara yapfuye mu mwaka wa 2025 hari mu kwa gatatu. Ni inkuru z'akababaro. Ubutumwa bugufi bwe bwa telefone, ubutumwa bwite buno mwandika bisanzwe munisanzuye cyane nibwo bwamukozeho. Imana imwe iruhuko ridashira. Mukore subscribe.